hari impamvu tugomba kumva ijambo ryahindura ubuzima buri munsi. Iyo mpamvu nuko burya akanyabugabo kwigirira icyizere kwiremamo imbaraga cyangwa se guterwa imbaraga n'ibindi bifitanye isano byose bimeze nko kwiyuhagira. Iyo uhagaritse kubikora cyangwa kubikorerwa uhita utangira kunuka. Tugomba rero guhora twiyuhagira buri munsi kugira ngo tutanuka. Ijambo ryahindura ubuzima tugomba kuryumva buri munsi kubera ko bidutera imbaraga bimeze nko kwiyuhagira. Iyo uhagaritse kubyumva uhita utangira kunuka. Tugomba kumva ubutumwa bwiza buri munsi kubera ko twibagirwa buri munsi. Uyu mugabo yitwa Ndizeye Rubasha. Yavutse mwaka w'1968, avukira Nyarugenge, Kigali. Si umubyara yo umucuruzi ukomeye cyane hano i Kigali. Birumvikana ko Ndizeye Rubasha yakuriye mu buzima bwiza, nta bibazo by'ubuzima ahuraga nabyo, yize neza. Amashuri abanza ayigira muri groupe scolaire ya Rugunga. Ayisumbuye yakomereza mu by'Imana aho yizeyo imyaka itatu. Aza gukomereza I Kigali muri college apakopi indi myaka itatu. Asoza mwaka w'1990. Icyo gihe yahise yinjira mu bucuruzi bw'umuryango we kugeza mwaka w'1994. Icyo gihe yacururizaga mu gihugu cya Kenya. Yakomeje gukora ubucuruzi butandukanye, aza no gushaka umugore w'umunyakenya witwa Inyanji Niva Rubasha. Ariko iryo zina no gusanga barisoma Inyanji Niva Rubasha. Birumvikana ko ntabwo ari izina rya hano hafi. Inyanji Niva Rubasha. Kugeza ubu rero bafitanye abana batatu b'abahungu. Mwaka w'1994 nibwo yimukiye I Sydney hariya muri Australia gutangira ubundi buzima. Birumvikana ni mu gihugu kindi, umuco uratandukanye, akazi gashya, kwita ku bana n'ibindi birimo ururimi rushya. Ibyo byose byaramufunguye kurushaho. Yiga byinshi mu buzima ndetse ubunararibonye bwe yifuza kubusangiza abandi. Nibwo rero yaje gutangiza podcast afatanyije n'umuhungu we, batangiza ikiganiro cyitwa The Rubasha Family Podcast. Banashinga ETS Rubasha Media. Uyu mugabo rero namutekerejeho nyuma y'igitekerezo yadukanye. Uyu mugabo amaze iminsi azanye igitekerezo gikomeye cyane. Kirimo ubwiru buri munyarwanda wese akwiriye kumva no guha agaciro kubera ko bimeze nk'aho yateye igiti abazadukomokaho bashobora kuzugamamo izuba. Ikintu kikubwira sosiyete yateye imbere no kuzabona umusaza atera igiti azi neza ko icyo giti ashobora no kutazacyugamamo izuba bitewe n'imyaka ashegaje ku isi. Ni ukuvuga ateye igiti ariko abuzukuru be ubuvivi n'ubuvivure bwe bushobora kuzugamamo izuba. Ni campaign yatangije ariko irimo ubwiru bukomeye. Kera uyu mugabo yitwaga Rubasha Aloys. Nyuma gushaka kwigobotora imigozi y'abakoloni ahinduza iryo zina yitwa Ndizeye Rubasha. Wakwibaza uti kuki yahinduye izina? Bakubwira ko umucakara ubabaje kurusha abandi ntabwo ari umucakara uziritswe amaguru n'amaboko, ahubwo ni umucakara uziritswe mu bwonko. Iyo wibohoye mu bwonko uba wisanzuye kabone n'ubwo waba uri muri gereza. Amateka yacu muri Afurika rero no mu Rwanda by'umwihariko yinjiwemo n'abakoloni, amadini n'ibindi bizanano by'abazungu. Ikintu gikomeye bakoze no guhindura amazina yacu gakondo bakayita amapagani, noneho bakaduhatira kuyoboka amazina yabo y'uruzungu bita ko ariyo makristo. Yewe n'uburyo abantu basengaga Imana burahinduka birumvikana. Abazungu badushishikariza uburyo bwabo. Abahanga bavuga ko iyo ushaka gusenya igihugu ugikura ni ruto ni ruto ku muco wacyo. Gutakaza rero uburyo abakurambere bacu bitaga amazina kuri Rubasha ni ikintu gikomeye cyane twatakaje ku bijyanye n'agaciro kacu. Icyo abazungu babikoreye badushishikariza kwita abana bacu amazina asa na yabo, ayacu gakondo agapyinagazwa akitwa amapagani, nicyo bita national pride, ishema ry'igihugu cyawe. Iteka ryose uwo wigana azahora akuri hejuru. Muri make iyo wise umwana wawe izina ry'abafaransa
rubasha kubwira ko ubuhesheje ishema igihugu cy'Ubufaransa kurusha uko uhesha ishema igihugu cyawe. Ubwo bucakuro rero bwo kwikunda kw'abazungu ari ibice by'insi byabwigobotoye, urugero Abashinwa, Abayapani, Abanyakoreya, Abahinde, muri rusange Abanyazi bakomeye ku mazina yabo. Nk'Abahinde bo baranakoronejwe nk'ahandi hose, ariko bagumanye ishema ryabo mu muco, mu misengere, mu mazina n'ibindi bitandukanye. Impamvu Ndizeye Rubasha rero yahisemo guhindura izina rye aho kwitwa izina ry'Abafaransa Alois, ararihindura yitwa Ndizeye Rubasha. Nta mufaransa wakwishimira kwitwa Ndizeye, ahubwo agushishikariza kwitwa Alois. Kwitwa izina ry'Abongereza no guhesha ishema igihugu cyabo kurusha guhesha ishema igihugu cyawe. Ishema ry'igihugu ni ikintu gikomeye cyane. Iyo urifite aho ubonye hose ikiranga igihugu cyawe, biguha ibyishimo bikomeye. Ni ibintu bigenda gahoro gahoro bagakuramo ishema ry'igihugu cyawe buke bukeya, binyuze mu kukwita izina ryabo, ukagenda rwose ukipakurura gahoro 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 gahoro. Iyo utakaje izina ryawe rero ukitwa iry'abandi, iryo shema uba urihaye igihugu cy'abandi. Niyo mpamvu usanga abantu bakunda ibihugu by'abazungu kurusha uko bakunda ibihugu byabo. Niyo mpamvu muzabona no mu mupira w'amaguru nta kintu bitwara abazungu kuba ikipe y'igihugu cyabo ikinama bakomoka mu bindi bihugu. Icyo bashaka ni ishema ry'igihugu, ibindi biza nyuma. Impamvu Abanyafurika barwana bagahangana hagati yabo n'ibindi bitandukanye bibatanya aho kubahuza, Ndizeye Rubasha avuga ko byihishemo umuzi wo gutakaza ishema ry'igihugu cyangwa se umugabane wa Afurika muri rusange. Rubasha rero arakubwira ngo kuva uyu munsi niba wumva ushyigikiye kino gitekerezo cye, tangira wigisha umwana wawe ishema ry'igihugu cyawe uhereye ku mazina umwite. Mukundisha urugwanda, rumutamike, arurije, arumire, ukoresheje ipfundo ry'izina umwita nk'ikintu azabana nacyo ubuzima bwe bwose. Mwita amazina yombi y'amanyarwanda, mwite Ndizeye Rubasha, mwite Vuguziga, mwite Rwaka, Rwasa, Ndongozi n'andi mazina atandukanye. Ushobora kubona wowe guhindura izina ryawe byakugora nk'uko Rubasha yabikoze, ariko ukabikorera abana bawe ukamwita izina ry'Ikinyarwanda. Ikintu ukoze gishobora kuzaba ipfundo ry'ikintu gikomeye mu myaka iri imbere nawe utazi. Ngicyo rero igitekerezo cya Rubasha kirimo ubwira ubukomeye n'umusanzu urimo umurage yifuza gusigira abakangutse nkawe. Muzajya mukurikirana ibitekerezo by'uyu mugabo, ni ibitekerezo bikomeye cyane. Ushobora gusura YouTube channel ye yitwa Ndizeye Rubasha. Uyu mugabo ni inzu y'ibitabo. Kumukurikirana rwose ntabwo wakwicuza, wumvise ibiganiro bye arimo ubwira ubukomeye cyane. Uyu munsi rero munyemere ngaruke ku magambo ahindura ubuzima yavuzwe na Ndizeye Rubasha, igice cyayo cya mbere, kuko umwuka we uzakomeza kutumurikira, tuzamugiraho umugisha, tumwigiraho byinshi kubera ko ni inzu y'ibitabo rwose. Byonyine wumvise amagambo yagiye avuga, amagambo adasanzwe. Igeze kuba ngo nta bumenyi bwa ruta ubwo wigisha wowe ubwawe, kandi ntuzigere uhagarika kwiga kabone n'ubwo waba ukuze. Kuri we kwiga ukuze bihindura ubuzima bwawe bwose, ndetse bukagira icyanga kurushaho. Wibuke ko ntabwo dusaza kuko twiga, ahubwo turushaho gusaza iyo duhagaritse kwiga. Uyu mugabo aravuze ngo ntuzongere kugira ujya impaka nawe mu buzima bwawe. Nubwo yaba yagukoreye ikibi ntukajya impaka nawe. Kujya impaka no gutakaza imbaraga. Kireka wenda ari impaka z'umumaro zigamije kwiga, impaka zigamije kunguka, naho impaka zidafite ikintu zungura ni ubuswa bukomeye. Kandi ujya impaka n'umuswa abantu bibeshya kubatandukanye. Hari uwahuranyijemo aravuga ngo nujya impaka ninjije abantu bazibeshya kubatandukanye. Undi nawe yahoranya bikabije ati nujya impaka n'ikigoryi abantu bazibeshya kubatandukanye. Na Rubasha rero arakubwira ngo ntuzongere kugira ujya impaka nawe kabone n'ubwo yakora ikibi, yagukorera ibibi. Uyu mugabo aravuze ngo ubuzima ni ukubuhumeka, kandi ubuzima ni uguhererekanya. Buri munsi ukora kugira ngo ubeho. Ubuzima ni uguhererekanya, bimeze nko kugura. Hari ibyo utanga kugira ngo wunguke.
kubaho neza biterwa nuko uhagaze imbere muri wowe muri make imbaraga wifitemo ubuzima buzira umuze ibyishimo wifitemo urukundo ndetse n'ubwiza bukurimo kandi ibyo byose ni ibintu uvukana iyi ibyo rero ubifite mu buryo buhagije ukabikoresha neza akenshi isi yo hanze yawe yiyitaho imitungo amafaranga n'ibindi ushaka biza bikurikiye ukuteye imbere muri wowe uyu mugabo aravuze ngo urukundo ni imbaraga iba muri wowe rukaba imbaraga ikomeye mu buzima igomba guhera kuri wowe ni wowe wibanze ugomba kubanza kwikunda kugira ngo ukunde abandi iyo wikunze ukiyita abandi nabo baragukunda iyo mbaraga iba muri buri muntu ushaka gutanga urukundo utifitiye wowe ubwawe nene wavuze ngo amafaranga n'imbaraga yo hanze ariko akururwa n'uburyo wagenzuye imbaraga z'imbere muri wowe izo mbaraga zikubiye mu bintu bine by'ingenzi nabikomojeho haruguru ubaka ubuzima buzira umuze irememe ibyishimo muri wowe irememe urukundo n'imico myiza muri wowe nubikora gutyo ibijyanye n'imbaraga zo hanze ziziyita muri make imbere yo gutekereza gukorera amafaranga banza wiyubakemo imbere muri wowe uyu mugabo aravuze ngo insinzi yari yose zirikana ko izanwa no gukorana n'abandi ibyane nkunda kwabwira ngo isi irabogama iyo uri nyakamwe ariko mwaba muri kumwe mukayivunjira bigakunda uyu mugabo aravuze ngo ubushuti bwiza buhera ku kwimenya ugahitamo inshuti muhuje hanyuma mu kwiga kwihanganirana muri byose ubwo bushuti buba bwabaye nta makema yari navuze ngo Imana iba muri wowe kandi iyo ukuvuyemo ubuzima bwawe buba burangiye Rubasha yaravuze ngo amafaranga ni byose mu buzima bwo hanze ariko si byose mu buzima bw'imbere muri wowe ikiri byose mu buzima bw'imbere muri wowe ni mind yawe ariko nanone iyo mind niyigena ibindi byose bikubaho mu buzima bwo hanze muri make amafaranga yishimishirizemo cyane ko ntawe ujyana nayo mumva iyo upfuye akomeza kuzunguruka mu bandi bantu bakiriho igeze no kuvuga ngo kurera neza no kubanza kumenya kuri kurera ubumana buri mu mwana wawe muri make uri kurera imana iri mu mwana wawe iyo uri kurera umwana rero bisaba kumufata neza ukamubwira isanzure busesuye ubundi ukamushyigikira mu bibi no mu byiza igeze no kuvanga umuntu agira impamya bushoboze byira ya mbere niyo kuvuka ya kabiri niyo gupfa kuvuka no gupfa ni ibanga ry'Imana ntabwo ritureba ibitureba ni ukubaho iby'urupfu tubiharire abarugezemo tubiharire Imana mbere yo kwiga iby'urupfu ibyo kubaho byo waba warabirangije byose banza wiga ibyo kubaho iby'urupfu uzabimenya nugera yo kubera ko ni ibanga ry'Imana muri make imbere yo gutekereza ubuzima nyuma y'urupfu banza urebe niba warabayeho byuzuye mbere yo gupfa uyu mugabo yaravuze ngo gusaza n'urugendo rw'ubuzima ni uko byishimira kubera ko si buri wese ubigeraho igeze no kuvuga ngo ibihe byo gukira no gukena abantu bagomba kubicamo kugira ngo ubuzima bwuzuzanye kandi bushore kugenda neza hari navuga ngo abana ni impano y'Imana yo kudufasha kwibuka aho twaturutse kubera ko buri muntu wese mbere yo kuba mukuru agomba kubanza kuba umwana yanavuze ko amahirwe n'umwako biterwa n'ibikurimo iyo ufite ibitekerezo bibi uhora ubona umwako muri buri kimwe wagira ibitekerezo byiza ugahora ubona amahirwe muri buri kimwe arongera avuga ngo ukuri ni ukuvuga ikiri mu bitekerezo byawe icyo wita ukuri gishobora guhuza nawe gusa ntabwo ari itegeko ko gihuza n'ikiri mu mitekerereze y'abandi igeze no kuvuga ngo igihe ni ubuzima kubera ko igihe gihorana nawe nayo mpamvu twibuka ibyo twanyuzemo mu myaka myinshi ibishize yari navuze ngo uca bugufi bishobora kuba kwerekana icyizere wifitiye cyangwa bikaba kwerekana uwo utari we ugamije kunezeza rubanda hari umuntu uca bugufi kubera ko ari yizeye bihagije hari n'ucishwa bugufi no gucinya inkoro cyangwa se gushaka gushimisha abantu Rubasha yaravuze ngo niba hari ikintu gishobora kugufasha n'imitekerereze yawe ibyo ugura ibyo wambara ibyemezo ufata byose biterwa n'imitekerereze yawe uyu mugabo yanatangije umukoro wo gushishikariza abantu kugenda n'amaguru buri munsi ngo kugenda n'amaguru buri munsi n'umwitozo mwiza wafasha umubiri wawe n'intekerezo zawe cyane cyane kubashesha kanguhe kugenda n'ubuntu ntacyo bigusaba ni ikintu cya kamere ugomba kugenda genda niba ushaka ubuzima buzira umuze nta nubwo ari umukoro wonyine yatangije
ari naho ashishikariza abantu cyane cyane abagabo gufata akanya by'ubuzize rimwe mu cyumweru ukita ku muryango wawe urugero ugatekera ngo muryango wawe rimwe mu cyumweru ukajya ufata akanya ugateka ukajya mu kikono ugatekera umuryango wawe ngo biryoshye ubuzima kandi bikavugoroshya cyane ari namwe magambo y'ingenzi yavuzwe na Ndizeye Rubasha afite ibitekerezo byiza kandi biri mu bugira ubukomeye ubikurikiranye neza rwose hari ikintu wamwigiraho gikomeye cyane ijambo ryagucitse reka dure kuri YouTube channel /TV yenda ukore subscribe tutubana buri munsi mu ijambo rya hindura ubuzima wanankurikirana ku mbuga nkoranyambaga Instagram na Twitter aho sinitwa dashimagana 250 ugende ukore follow tujye tubana buri munsi mu ijambo rya hindura ubuzima.